duherukana ubwo Rose yari amaze kwikubita hasi, ubwo nta kindi Pierre yakoze yagize ubwoba bwinshi cyane maze arangije ati Rose sheri wanjye ni ibiki bikubayeho, umeze neza babe? Ubwo Pierre arunama maze akamukora akamubwira ati babe umeze neza? Shafungura amaso w'inkanga sheri, ni ukuri ndahangayitse kubera we babe, kanguka rwose. Pierre yakomeje kumukangura ariko umukobwa ntiyakanguka, amubwira ati Rose ese basuri kunyumva, ndakwinginze rwose gira ikintu uvuga babe. Ubwo nta kindi Rose yakoze, yahise akanguka maze ati Pierre ndumva ntameze neza pe, ndashaka kuruka babe. Pierre ubwo aramubwira ati humura sheri, iyo twita ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe bibaho rwose, wigira ubwoba. Urumva ushaka gukoresha ubwiherero se? Rose ati yego ndabishaka, nshaka gukoresha buriya bwiherero, wamfashe se ahubwo kankingurira babe. Nyagasani bwari mwibuke neza ko buno bwiherero aribwo mama Judy yihishemo, ubwo kandi aho yari yihishe arimo kubyumva byose maze ahita agira ubwoba aravuga ati mana yanjye we, ubu ngubu bagiye kuzamo hano koko, ubuse koko nkora iki? Reka nshaka ukuntu nakwitsimba batambona pe, mana yanjye kuko wanabaye, ni ukuri ndi mu byago bikomeye cyane, ubuse ndihishaye ko nta gitekerezo mfite koko, nta kundi nabigenza ko njye kwihisha muri showa. Ubwo nta kintu mama Judy yakoze, yose cyane yese agiye kwihisha kugira ngo bataza bakamusanga ahangaha, maze kandi ubwo Rose ari intege nke yari afite, abwira Pierre ati babe ni ukuri njyana ngeze yari akubwiherero pe, ndumva rega mfite isereri. Pierre ati yego nta kibazo, ngamfata mu biganza babe, humura mfata mu biganza ubundi nkujyane. Ubwo nta kindi Pierre yakoze, yahise afata umugore we maze amutwara gake gake kugira ngo amugeze ku bwiherero. Ubwo aramujyana maze bafungura ubwiherero, umukobwa atangira kuruka. Nyagasani ubwo Rose asoje ahita yitunganya maze Pierre akamubaza ati urumva umeze gute se ubu ngubu babe? Rose ati ndumva ameze neza cyane sheri, rero nshaka kuva ahangaha rwose tukagenda, urabona yuko nta n'umuntu uri ahangaha. Pierre ati ndatekereza ibyo uri kuvuga ari ukuri, nta muntu uri ahangaha. Rose ati ariko rero twari dukwiye guhamagara polisi pe, polisi nizo ukuntu ibigenza, niyo ikwiye gutahura rwose ukuri kw'ibiri kujya mbere. Pierre ati yego rwose ibyo uvuga nibyo, ngareka tugende, nituva ahangaha turaza kujya kwa muganga turebe ikibazo waba ufite. Ubwo nta kindi cyabaye bahise bagenda maze mama Judy ahita asohoka ahantu yari yishe hirya muri dushe, maze kandi azashima Imana ati ni ukuri Imana urakoze, ndabona bagiye batambonye, bari banteye umutima rwose uhagaze numvaga ngiye guturika. Ubwo Rose na Pierre bagarutse muri salo maze Rose ati ubu ngubu rwose ndumva ameze neza cyane sheri, nkeneye kujya mu rugo ubundi nkaruhuka. Pierre ati oya ntabwo ugomba kujya mu rugo, ahubwo tugomba guhita tujya kwa muganga bakareba ikibazo ufite, ugomba guhura na muganga akareba niba nta kibazo ufite babe. Tugarutse mu rugo kandi ubwo kwa Pierre, Judy abahangayitse cyane arimo kuvuga ati se ubu ngubu koko mana yanjye Rose ko atari kunyumva, mama wanjye ari mu byago bikomeye pe, bino bintu ngomba kugira ikintu mbikoraho, reka nongere mpamagare Rose numve yuko yanyitaba. Judy yarongeye ahamagara Rose maze aramubwira ati Rose uri kunyumva neza? Ubu ngubu uri hehe Rose? Ni ukuri ntabwo wabyumva ndahangayitse cyane pe. Rose ati ndumva ameze neza nta kibazo Judy, ubu ngubu turimo turaza, ahubwo se umeze neza? Judy ati yego ndumva ameze neza, ndaza kuba nkutegereje, ngareka tubonane mu kanya uhageze kandi wiyiteho. Nyagasani ngo Judy avuye kuri telefone yahise yishima maze ati ndatekereza yuko batabonye mama wanjye, reka nzimamagare mama wanjye mubaze niba baba bamubonye. Judy ubwo nta kindi yakoze, yafashe telefone maze ahamagara mama we. Mama we agiye kumva telefone ye irasomye cyane, ubwo kandi Rose na Pierre bari bataravaho ngo bahita bumva telefone iri gusonera mu bwiherero, maze Rose ati mana yanjye hari umuntu uri mu bwiherero numvishe telefone iri gusona, nawe uri kumwumva? Niko Pierre uzi ko wari uri mukuri ibyo wavugaga? Mama Judy ubwo ntabwo yamenye yuko ba Rose bagihari na Pierre, yitabye telefone maze avuga gake yarimo aravuga ati ese wabuze ubwonko bwibutsa wa mukobwa we, uzi yuko bakiri ahangaha? Niwongere kumpamagara Judy, ndaza kuguhamagara ninumva bagiye. Sawa rero bye. Mama Judy ubwo yahita ava kuri telefone maze Pierre ati Rose wabyumvishe nawe? Reka twongere tujye kureba muri kiriya cyumba ko nta muntu urimo. Ndabizi rega Judy yararimo kutubeshya, uriya mukobwa ni umunyamayera akomeye cyane. Mama Judy ubwo nta kindi yakoze, yumvishe barimo kuvuga ko bagiye kugaruka maze ahita agira ubwo baravuga ati mana yanjye kuko bagiye kugaruka ahangaha, noneho rwose imikino yanjye irangiriye ahangaha pe. Ariko ngize igitekerezo, niba naza ntabwo barambona ahangaha. Ubwo nta kindi Mama Judy yakoze, yese yihuta cyane, abandi ubwo baje mu kwinjira bahita bamushaka baramubura, maze Pierre ati ninde uri ahangaha yewe? Ugomba kutwiyereka wa muntu uri ahangaha we, turabizi ko ahangaha ari umuntu rega, wowe uri ahangaha nutatwereka tugiye guhamagara polisi aba ariza mwidiringire, reka nze ndebe muri showa ko nta muntu urimo di. Pierre ubwo yaraje maze arashakisha aramubura, maze ahita avuga ati ko nta muntu uri ahangaha agiye hehe?
ubwo Rose ahita abwira Pierre ati Pierre tujye kureba hejuru kuri bariko ko ariho hantu yaba yihishe. Ubwo kandi bahise bazamuka maze bagera hejuru kuri bariko, barebye basanga nta muntu n'umwe uhari, gusa nyine mama Judy niwe yari yitsimbye ku nkingi hirya gatoya ku buryo nta muntu wari uri kumubona. Ubwo Rose ahita abwira Pierre ati se ubungubu ko uyu muntu agiye he yaretse kudukina tuno dukino? Yewe muntu uri ahangaha uri hehe? Pierre ati rega ndabizi neza ko uyu muntu ahari, byanga bikunda hano hantu hari umuntu pe. Mama Judy hano yari yihishe yakomeje kuvuga ati bicucu gusa, ubundi kuki bitarimo biragenda hari ubwo biri kumbona. Nyagasani ubwo mugore akiri aho ngaho, mwibuke neza ko uyu mugore atinya imbeba cyane, yagiye kubona muri ikibeba kiraje kimunyura hagati y'amaguru, arangije atavuze induru arasakuza cyane bahita bamwumva. Pierre ati ngaho da uwo nise kandi uri gusakuza, hano rega hari umuntu twari tubizi, watweretse yuko uri umunyabwenge cyane mu kwihisha, reka nze tubyikurikiranire sha. Ubwo nta kindi cyabaye Pierre araza maze agakuraho amavaze y'indabo yari aho ngaho, basanga niho mama Judy yari yihishe, maze bagihuza amaso bahita bumirwa. Mama Judy arabareba ubwoba buramwica bura n'ikintu avuga aradagadwa. Ubwo kandi Rose na Pierre baramurebye nabo barumirwa cyane. Pierre ahita amubwira ati wa mugore we umukino wawe rwose urangiriye ahangaha, nari mbizi rega, nari mbizi ko mwe muratubeshya mwabisambo mwe. Ubwo mama Judy n'isoni nyinshi ati Pierre nyine ndakwingiza rwose nega amatwi musobanurire. Pierre ati funga umunwa wawe se nyine urasobanura ibiki? Umukobwa wawe yaraje aratubeshya kubera wowe rwose ukwiye kujya muri gereza wa mugore we. Mama Judy ati mbabarira n'ukuri pe n'ukuri nyine ngewe. Ubwo kandi uko yakomezaga kubivuga niko yagendaga asubira inyuma gakeya, umugore yibagirwa yuko ari hejuru kuri bariko maze ahita amanuka hasi kuri etaje, amanuka nabi cyane avuza induru. Ubwo kandi Rose na Pierre babonye ibibaye bahita bagira ubwoba, bihuse cyane bahita bamanuka hejuru baza kureba ikintu mama Judy yababaye niba yaba ari muzima. Pierre ahita amwegera aramubwira ati wigira ubwoba, humura turagutabara mama Judy. Pierre abwira Rose ati Rose hamagara ambulance ugize vuba. Ubwo kandi mama Judy arimo kuva amaraso menshi cyane. Rose ati Pierre ntabwo urimo kureba ko arimo kuva amaraso menshi cyane. Ubwo kandi mama Judy ahita abwira Pierre ati nukuri Pierre ndakwinginze uzite ku mukobwa wanjye. Nyagasani ubwo mugore akimara kuvuga gutyo yahise afunga amaso amera nk'umuntu upfuye. Ubwo nta kindi cyabaye bose bagize ubwoba. Pierre ati mama Judy nukuri mvugisha, urimo kunyumva mama Judy? Nyagasani ubwo ambulance yari usikene maze itizira mutware mujyana kwa muganga, maze mu kumugeza kwa muganga bahita bamujyana mu cyumba bahita batangira kumwitaho. Ari nako kandi Rose na Pierre bari bahangayitse cyane. Pierre arimo abwira Rose ati Rose nukuri hangane ndakwingize rwose ukontorera amarangamutima yawe pe, mama Judy araza kumera neza humura. Rose ati nukuri uriya mugore yavuye amaraso menshi cyane Pierre, nukuri ndamuhangayikiye cyane ntabwo wabyumva. Ubwo Pierre abwira Rose ati nukuri babe wirira cyane urabizi yuko atari byiza kurira utwite. Rose ati Pierre ndumva ari byiza ko dukwiye guhamagara Judy, reka tumuhamagare tumubwire ibiri kujya mbere pe. Ubwo Pierre ati oya babe oya pe, Judy na mama we nababeshyi cyane kandi bari mu mugambi rwose kandi umugambi utoroshye. Uyu nguyu ni umupangu bapanze, umvisha amagambo amaze kumbwira ngo nzite ku mukobwa we nzamwiteho se ndi iki. Ubwo Rose ati nyumva neza Pierre, we ntabwo uri kunyumva neza nukuri Pierre, mama we ari mu bitaro, rero nyine tugomba kumuhamagara tukamubwira ibyerekeranye na mama we kano kanya arimo. Pierre ati okay reka nze muhamagare nta kibazo. Ubwo tugarutse mu rugo kwa Pierre ahantu Judy yari yicaye byamucanze maze yumva telefone irasonnye, arebye umuhamagaye abona ni Pierre maze ahita asekamo, nuko ati ubu se kubera iki Pierre yaba amamagayira, ndumva bitangaje. Ubwo Judy ahita yitaba telefone maze ati allo Pierre kubera iki mamagaye? Pierre ati umva nkubwire Judy, Rose kano kanya ntabwo ameze neza, byakoneye ko ansanga kwa muganga. Judy ati nta kibazo muri kubihe bitaro se? Pierre aramubwira ati nakoresha location kuri WhatsApp ugenda urebe, gusa nyine ndakwinginze banguka vuba vuba rwose utebuke. Judy ati sawa nari ndaje. Ubwo nta kindi cyabaye Pierre na Rose bakomeje gutegereza Judy, maze Pierre abwira Rose ati babe humura Judy araza kuza mu kanya, kandi si mubwiye ibyerekeranye na mama kugira ngo atagira ikibazo, mubwiye yuko ari we ufite ikibazo. Rose ati mva nkubwire Pierre nukuri rwose ngiye ndumva nazi ukuntu umeze pe, basi se buriya mama araza kumera neza? Pierre ati humura rwose sheri, mama wa Judy araza kumera neza, gusa nyine tugomba kumusengera. Bakiraho ngo ubwo Judy yayisaza maze ati Rose ndabona umeze neza kandi bamamagaye bambwira yuko utameze neza rwose ngo urembye, ubundi ni ibiki nsanze murimo muravuga? Ubwo Pierre yatangiye kumubwira byose ukuntu byagenze, ati nyine twagiye ku nzu y'iwanyu, tugezeyo dusanga mama wawe arahari. Mama wawe yagerageje kutwihisha ariko tuza kumuvumbura, twamusanze ari hejuru y'inzu kuri bariko, arangije mu gushaka gusubira inyuma yibagirwa ko ari hejuru kuri bariko maze ahita yikubita hasi nabi cyane ava amaraso menshi cyane. Ubwo Pierre akirimo kumusobanurira hari uwaje ahita avuga ati munyihanganire, ko ubwo nta wundi wari uje ari muganga.
Pierre akimubona ahita amubwira ati muga, mama w'uno mwana Juda ameze gute? Ubwo muganga afite agahinda kenshi ati mutwihanganire twakoze ibishoboka byose ariko ntabwo twabashe gutabara ubuzima bwe, uriya mubyeyi yapfuye. Nyagasani bakimara kubyumva ubwoba bwarabishe, Rose umutima umuvamo uramusimbuka ubwoba buramwica. Arangije abaza muganga ati uvuze ngo iki muga? Urimo kuvuga ngo ninde wapfuye? Ubwo muganga ati nyine mama wawe ntago akiriho, yapfuye, yatakaje amaraso menshi birangira yitabye Imana. Ni ukuri twakoze ibishoboka byose ngo tumutabare ariko ntabwo byakunze. Nyagasani ubwo muganga ahita agenda maze Judy ahita yikubita hasi atavuze induru ati ntabwo bishoboka we, ntabwo bishoboka, ntabwo nakizera ko mama yaba yitabye Imana, ibyo ntabwo nabyizera rwose muga. Ubwo Rose ubwoba bwaramwishe cyane maze n'ikiniga cy'ishati ni ukuri Judy utwihanganire rwose kuri iyo nkuru pe, mama wawe yari umuntu mwiza cyane. Judy ntabwo aba ashaka kumva yuko mama yaba yitabye Imana, akomeza avuga ati muganga arimo kubeshya pe, mama wanjye ntabwo ashobora kuba yakitaba Imana gutyo gusa, ahubwo reka njye kumureba buriya ameze neza. Ubwo nta kindi Judy yakoze ahita atangira kuvuza induru arimo guhamagara mama we ati mama uri hehe? Pierre ubwo abwira Judy ati ni ukuri mama we ntabwo ariho Judy, mama we yitabye Imana. Judy ati wapi, ntabwo bibaho, murimo murambeshya, ibyo ngibyo ntabwo ngiye nabyizera, mama ntabwo ashobora kuba yansiga njyenyine bibaho pe, nta nubwo nabaho erega ntamufite. Rose abwira Judy ati ni ukuri ukeneye kugira umutima ukomeye, mama we rwose nanjye namukundaga, yari umugore mwiza pe, yadufashije ibintu byinshi cyane njye na mama wanjye. Judy ati ntabwo ibyo ngibyo bishoboka rwose, ibyo muri kumbwira ntabwo bibaho, njye nshaka kubonana na mama wanjye, ubundi ari hehe? Munyereke mama wanjye. Ubwo Pierre ahita abwira Judy ati ubundi se ko wambeshye ngo mama wawe yarabuze tukaba twasanze yari ari mu nzu iwanyu, byagenze gute? Twinjiye mu nzu yanyu dusanga mama wawe niho yari ari. Rose nawe yungamo ati nyine yatwikanze ari hejuru kuri bariko, maze ahita anyerera amanuka hejuru kuri etaje yikubita hasi, yari yatwitsimbye, ubundi ni ukubera iki yari yatwihishe. Judy ati sinshaka kumva rwose ibyo bintu muravuga, njye nshaka kubona mama wanjye. Ubwo Judy yihuse cyane yirukanse ibitaro byose agenda avuze induru ati mama uri hehe? Ntabwo wansiga mama, uri hehe? Ubwo nta kindi cyabaye Judy bamwinjije mu cyumba mama we yari arimo, maze umukobwa atangira kuboroga cyane, ararira amarira menshi cyane aratemba avuga ati mama ntabwo wansiga. Ubu ni gute wansiga koko mama? Urumva bishoboka? Urabizi ko muri ino si ari we byose byanjye mama, ni gute wansiga njyenyine? Ndabizi yuko urimo kunyinisha mama, uri muzima, kanguka mama, uri kunyinisha. Ubwo Judy atangira no kumukora akamubwira ati mama wamvugishije ko urimo kunyinisha, wintera ubwoba mama, nshaka kuvugana nawe ni ukuri mubyeyi, urabizi ko nawe utansiga njyenyine mama, ubwo se waba unsize hehe? Ahari urasinziriye mama, ndabizi uraza kumvugisha, ngaho fungura amaso yawe mama, sibyo? Mama ntabwo uzi ko ari we si yanjye koko mfite. Bakiraho Rose ahita yinjira maze ahita ahamagara Judy ati Judy ni ukuri hangana ukomere ugire umutima ukomeye pe, uri intwari turabizi, urabizi ko ndi kumwe nawe rwose Judy, humura ntabwo uri wenyine, ibi ngibi rwose ugomba kubyakira ko ari ukuri maze ukagira umutima ukomeye. Ubwo kandi nta kindi cyabaye Pierre ahita ahamagara mama ye kuri telefone nuko mama ati mwana wanjye umeze neza, ese muri hewe na Rose ko nababuze? Rose mwaba muri kumwe? Pierre ati yego mama, Rose turi kumwe, ubu ngubu turi ku bitaro kwa muganga. Mama ahita yikangamo maze ati ngwiki murakora iki kwa muganga? Rose ameze ate? Pierre ati Rose ameze neza mama, gusa nyine inkuru mbi hari, mama wa Judy yapfuye. Mama Pierre ahita agwa mu kanwa maze atuvuze ngwiki, ibyo se bishoboka bite ko yaba yapfuye? Hari umuntu waba wamwishe? Meruka ngo yari yabuze bamushimuse. Pierre ati mama ntabwo bari bamushimuse, yari ahari, ndaza kubwira byose ninza kugeraho ngo mu rugo. Ubwo nta kindi cyabaye ava kuri telefone maze tugarutse mu cyumba, Rose akomeza kwihanganisha Judy amubwira ati Judy ni ukuri tuza pe, sibyo? Reka ahubwo tugende rwose ibi ngibi tubireke, ahubwo ngwino tugende maze ukomeze kugira umutima ukomeye. Nyagasani disi ubwo ibyo byararangiye, inkuru ibakimamo yuko mama Judy yitabye Imana koko, maze hakurikiraho n'umuhango wo kumushyingura. Ubwo kandi ku munsi wo kumushyingura amarira yari yose, Rose akomeza kwihanganisha Judy amubwira ati humura rwose mama wawe yari umuntu mwiza pe, ndibuka neza ko mama wawe yamaye akazi rwose akanyakira mu rugo iwanyu ubwo nari nyiri umukene. Mama wawe yari umuntu mwiza Judy, rero ugomba kugira umutima ukomeye kandi ukazatira ikirenge mu cye kuko yari umuntu mwiza. Ubwo bakomeje kumwihanganisha, amasaha akomeza gucaho rwose agahinda ari kose, na cyane ko mwabantu mwe burya urupfu ari ikindi kindi. Ubwo tugarutse mu rugo kwa Pierre agahinda kari kose, Judy niho yari yaje ari kumwe n'abandi, nuko mama Pierre araza aramubwira ati wihangane ku byakubayeho Judy, ibi ngibi rwose ntabwo nabitekerezaga yuko byabaho pe. Ubwo mama wa Rose ati
nukuri bino bihe rwose ni ibihe bikomeye cyane, wihangane ko wabuze mama wawe pe. Ubwo Pierre ati Jude akeneye kuruhuka rero kubera ko yiriwe arira amasaha nk'atandatu yose nta kintu ari gukora usibye kurira gusa. Ubwo bakiraho ngo hari umuntu waje maze ati mutwihanganire. Ubwo Pierre arahindukira maze akahita abaza ati wowe urinde, urakora iki ahangaha wowe? Ubwo umugore uje wambaye amakanzu ahita ababwira ati ngende umunyamategeko wa mama wa Jude. Hanyuma Jude ni uwuhe? Jude ahita avuga ati ni njyewe Jude. Ubwo wise umunyamategeko wa mama wa Jude ahita ababwira ati mama we yari yasabye inguzanyo kandi ntabwo yigeze yishyurira ku gihe. Hanyuma rero banke yamaze gutwara inzu yanyu kuko niyo mwari mwaratanzeho ingwate. Nyagasani ati ikindi kare mama we yapfuye, binasobanuye ko ubungubu na kampani ye itakiriho cyane yuko nayo iri mu bigomba gutezwa cyamunara. Jude icyo nakubwira cyo nuko kano kanya uri umukene wa nyuma y'abakene. Nagira ngo nyine ngumenyeshe ibyo ngibyo njye mfite kwigendera kano kanya. Nyagasani umunyamategeko wa mama Jude yahise agenda maze abandi basigara bumiwe cyane. Jude simwikaragiraho imufungiraho amaferi kubwo kubura mama we. Akimana kumubura banki yari yasabyemo inguzanyo ikahita zigatwara inzu yabo ndetse na kampani ya mama we ikahita igenda gutyo. Nyagasani disi ubwo Jude amarira yaramurenze maze ati ubu ngubu mbuze buri kimwe cyose, mbuze mama wanjye ndetse kandi n'inzu nayo turayibuze. Ubwo atarakomeza kuvuga umukobwa yafashwe n'ikizungeri maze atayikubita hasi, ubwo abandi burabica bahita batangira kubazanya ati urumva ameze gute? Pierre ati ndumva ameze neza arimo guhumeka gusa nyine yananiwe cyane akeneye kuruhuka. Mama Pierre abwira Pierre ati nyine mutware mu cyumba cye kubera ko hari ikintu nkeneye kuganira nawe mwana wanjye. Ubwo nta kindi cyabaye bahise bamujyana mu cyumba cye maze kandi Pierre aza kuganira na mama we. Nuko mama ahita amubaza ati ubundi Pierre bino byagenze gute? Ni hehe mwasanze mama wa Jude? Ugomba kubwira ibintu byose mwana wanjye, uriya mugore ni gute yapfuye? Pierre ati nyine mama ukuntu byose byagenze, mama wa Jude ntabwo yigeze abura cyangwa se ngashimutwe nk'uko Jude yabitubwiye, yaratubeshyaga. Tukimara kubitekereza rero njye na Roza twajyanye iwabo wa Jude maze tugezeyo dusanga mama wa Jude ariyo. Akimara kumenya yuko duhari yakoze ibishoboka byose kugira ngo atwihishe, maze ubwo tuza kumusanga hejuru y'inzu kuri bariko ariho yatwihishe. Ubwo twaje no kumubona, tumaze kumubona isoni ziramwica maze atangira gusubira inyuma gake gakeya, maze ubwo yibagirwa yuko ari hejuru y'inzu ahita amanuka nabi yikubita hasi ahita avirirana amaraso menshi. Uko niko yabuze ubuzima rero kurokoka kabiranga birangira apfuye. Mama Pierre yarumiye cyane maze ati mana yanjye, kumbe byari umupango. Jude kari umunyamayeri mabi cyane. Uyu Jude kandi umeze gutya byanga bikunda hari ikintu kibashaka kuba yakorera Rose, ubuse tuze kubikora hiki. Pierre abwira mama ati mama ntago twamwirukana ahangaha rwose uko byagenda kose, uriya mukobwa yabuze mama we, ntago twamwirukana kano kanya, tugomba nyine gutegereza igihe runaka tukazaba aribwo tumwirukana. Mama Pierre ati mwana wanjye n'ayandi mahitamo dufite rwose. Bakiri aho kandi ubwo hari uwaje ahita avuga ati ngo iki? Uwaje yari Rose maze ahita ababaza ati niko murimo muravuga ngo iki? Jude ubu ngubu ntanze afite n'ahantu afite ho kuba none ngo mushaka kumwirukana. Uriya mukobwa ntago agomba kuva muri uru rugo, agomba kuguma ahangaha akagumana natwe. Mama Pierre ati ariko nawe rwose wa mukobwa we sinzi, uriya mukobwa Jude yaratubeshye nawe urabizi yuko mama atari yarigeze ashimutwa nk'uko umukobwa yaje kubitubwira. Uriya mukobwa afite umupango udasanzwe, ashobora kuba yakugira nabi mwana wanjye. Rose ati uko byagenda kose nta muntu ugomba kumwirukana muri uru rugo di, azaguma ahangaha agumane natwe. Ubwo nta kindi Rose yakoze, yahise agenda rwose nk'umuntu utazi itegeko, abandi basigara bumiwe. Mama Pierre ati mva nkubwire Pierre, sha uyu mugore wawe rwose azagusaza pe, ukeneye kumuganiriza kugira ngo abashe kuba yamenye rwose ukuntu isi isigaye imeze. Yigira umuntu w'umunyemuwe nyinshi kandi muri ino si nta bintu by'impuhwe rwose bikora. Pierre ati wigira ubwoba mama, ndaza kumwegera rwose muganirize. Ubwo ibyo byararangiye maze kandi ubwantu Jude yari yicaye mu cyumba cye, wa musore Jimmy yaje mu cyumba cye maze batangira kuganira. Aramubwira ati numvishe byakubayeho ko wabuze mama wawe, nukuri wihangane, humura kandi rwose Jude ntabwo uri wenyine, njye ndi kumwe nawe, nta nubwo nzigera rwose nkusiga wenyine. Jude ubwo ahita yumirwa maze atuvuze ngo iki? Uwo musore Jimmy ati nyine mu by'ukuri ibyo ndi kuvuga nuko utari wenyine uri kumwe natwe. Rero kubera ko uri kumwe natwe utari wenyine ugomba kugira umutima ukomeye. Sinshaka rwose gukomeza kubona umukobwa mwiza nkawe uri mu buribwe. Jude arishima maze ati urakoze Jimmy, rero nyine ndumva ndushye cyane mu mutwe, nshaka kuba naruhuka pe. Jimmy ati oke nta kibazo rwose, ukeneye kuruhuka pe kandi uze kwiyitaho Jude. Ubwo nta kindi cyabaye Jimmy ahita agenda maze Jude asigara avuga ati umva nkubwire Rose wanyangirije ubuzima, ibi ngibi byose niwe wabiteye. Ubu ngubu nabuze mama wanjye, nabuze n'inzu yacu, nibagiwe nuko na kampani yacu ubu ngubu banki yayitwaye yagiye kwiteza cyamunara, byose kubera wowe Rose. Sinzigera nkwihanganira mpaka nkwihoreyeho Rose, ugomba kwishurwa rwana rwawe utwite Rose, nawe ugomba kuriruka boroga nk'uko nanjye ndimo ndarira, ukarira nk'icyumweru cyose utarimo guhora.
wamaye uburibwe bukomeye cyane Rose, nanjye ngomba kukwishyura. Nyagasani, guhera kano kanya iminsi mibi yawe iratangiye. Ubu ngubu icara maze urebe ibintu ngiye kugukorera. Nyagasani, ubwo Judy umujinya waramwishe maze atangira kwikubitagura arimo kuboroga cyane. Maze umukobwa arangije tahaguruka afata telefone ahamagara umuntu atalo nk'ufitiye akazi. Ubwo umugabo Rose yarahamagaye avuga ati ntuma amafaranga ngiye rwose ako kazi ndagakora. Judy aramubwira ati ntugire ikibazo cy'amafaranga rwose, ahubwo ushaka amafaranga angana iki? Uwo mugabo ahita amubaza ati ushaka yuko hari umuntu nica se? Judy ati yego rwose, hari agakobwa nshaka yuko unyicira. Reka nze nkohereze ifoto y'ako gakobwa maze uhite ukica, ariko nyine kugira ngo nguhe amafaranga yawe ugomba kumwica nawe ukamwica urupfu rw'urubozo wabanje kumuteruramo umwana twite mu nda. Nyagasani, ubwo nta kindi uwo mugabo w'umwicanyi yavuze, yahise avuga ati Nyagasani, utekereza bigiye kugenda gute? Udacikwa n'ibice bikurikira by'ino nkuru, aho tugiye kumenya byinshi bigiye gukurikiraho. Kuri mikoro kandi buri kumwe nanjye Alpha Samu. Niba ari ubwa mbere ugeze aha cyangwa se ubwa mbere wumvise ijwi ryanjye, kandi kuri subscribe n'akazogera kazaho ngo ku ruhande kugira ngo udacikwa n'ibice bikurikira by'ino nkuru ndetse n'izindi nkuru zibanda ku rukundo bagezaho umunsi ku munsi. My name is Alpha Sam and make sure you subscribe. I love you all guys. Thank you.